Tugiye kureba ku bintu bitandukanye. Isi yararangiye muri make. Isi igeze ahantu iri ku marembera, isigaye ku kagozi. Iyo urebye hirya no hino ukareba intambara zigenda ziba ahantu bitandukanye, ukareba cyangwa se mu bavandimwe babana, ukareba cyangwa se mu miturire y'iki gihe, ugasanga se isi usanga impande zose Satani yaragiye afata buri nkingi. Bishatse kuvuga ngo isi ni nkaho yarangiye, turi ku kagozi ka nyuma. Reka turebe ku bahanuzi bakomeye bagiye bahanura ibintu bikagenda biba. Hari umuhanuzi bita Baba Vanga, yapfuye mu 1996. Uyu muhanuzi yaje kugira ubumuga bw'ubuhumyi amaze imyaka 12 ari umwana w'umukobwa. Bishatse kuvuga ni ukuvuga ngo we yamaze imyaka 12 arangije arahuma, agira ikibazo cyo guhuma bitewe n'umusenyi. Ni ukuvuga ngo umuyaga warahushye urangije umuha mu maso, arangije ahita ahuma kuva uwo munsi kugeza mu gihe cye cyo gupfa. Ni ukuvuga ngo uyu Baba Vanga yagize ubumuga bw'ubuhumyi, ariko mu kugira ubumuga bw'ubuhumyi yahise agira amaso nk'uko nakwita mu buryo bw'umwuka, abasha kuvugana n'Imana mu bundi buryo bujimije. Yagukoraho akajya amenya kuvana waravutse, akajya amenya n'ubuzima uzabamo bwose. Uri kumva ikigaragara cyo uyu muntu yabonekerwaga n'Imana, uyu Baba Vanga. Ni ukuvuga ngo yaje guhanura ibintu bikomeye bimwe bigenda bisohora. Niwe yaje guhanura yuko ubukungu bwo mu Burayi igihe kizagera bukagenda burangira bukajya hasi. Yabihanuye yuko bizagenda biba mu mwaka wa 2025. Ahanura yuko Ubushinwa aribwo buzazamuka bugasa n'ubugira ibintu cyangwa bukagira ubukungu buri hejuru, mu kwisi. Ni ukuvuga ngo mu gihe tugezemo, iyo urebye mu Bushinwa usanga ubukungu bwarazamutse, ariko wajya nko muri Amerika ugasanga ubukungu bwagiye bumanuka. Kubera iki? Na Amerika ubwayo isigaye ibubaha mu bintu bigendanye n'ubukungu, kuko hari ibintu byinshi bya tekinike bagenda bakora ariko muri Amerika badakora. Bishatse kuvuga ngo Ubushinwa bwarazamutse hejuru mu bintu byerekeranye n'ubukungu, ariko Amerika iramanuka ijya hasi. Uyu Baba Vanga yari yarabivuzeho. Hanyuma yongera hanura ikindi kintu gikomeye cyane cy'uko mu 2025 hazabaho ikintu cyerekeranye n'imitingito idasanzwe, cyangwa hakabaho imyizuro idasanzwe. Ni ukuvuga ngo turebye mw'iyi minsi ishije, hari igihugu cyatewe n'umutingito. Umutingito urangije umira abantu benshi cyane, bababurira irengero. Ni ukuvuga ngo uyu mutingito warigitishije abantu bagera mu 4500. Ibi ngibi Baba Vanga yari yarabihanuye yuko bizamu uyu mwaka wa 2025. Bisobanuye ngo umwaka wa 2025 ni umwaka udasanzwe, kandi turi no kwinjira koko. Iyo urebye ukareba nk'isi ahantu igeze, ubona igeze mu marembera. Baba Vanga hari ibintu byinshi yagiye hanura byagiye biba nk'uko. Ni ukuvuga ngo 4500 ibyo byaburiwe irengero, kandi Baba Vanga yari yarabihanuye. Ahanura yuko mu mwaka wa 2025 hazaba imitingito idasanzwe, ubwo izagenda yiga abantu benshi cyane bakagenda baburirwa irengero. Irangije uyu mutingito waje kwivugana n'abandi 4411 barangijwe baburirwa irengero, ariko abandi 4500 barapfa, abandi barakomereka. Bishatse kuvuga ngo uyu muhanuzi Baba Vanga yahanuye kuri uyu mwaka wa 2025 urimo ibintu bikomeye. Nagira ngo mubwire yuko uyu mwaka twakandagiyemo ni umwaka udasanzwe, kandi ni umwaka uzica benshi, ni umwaka uzajyana abantu benshi cyane. Nk'ubu aba ngaba bari kugenda mu buryo bw'agaherere. Ni ukuvuga ngo kubera iki? Kubera mu bihe bikomeye, kubera mu bihe by'imperuka tugezemo. Uyu Baba Vanga yagiye ahanura yuko muri Afurika nako cyangwa se mu bihugu byo mu Burayi, ni ukuvuga ngo hazatera ikintu bita nk'intambara, nk'imyivuganzage. Ni ukuvuga ngo ikamanura ubukungu bwabo bukajya hasi, abantu bagatangira bagakena, abantu benshi bagakena bagasubira hasi. Uyu Baba Vanga yagiye abivuga yuko ubukungu bwo mu Burayi uyu mwaka wa 2025 buzamanuka bukajya hasi cyane. Bitewe n'iki? Bitewe n'ibintu by'intambara bizabamo by'imyivugantanyo idasanzwe.
uyu Bavanga yarabivuze. Uyu mwaka wa 2025 rero abantu bafite ubwoba, bari abantu b'abanyabwenge benshi cyangwa se abantu bari gutekereza ko ubuhanuzi bwa Bavanga na jyamba bwire ngo bwabateye ubwoba ku isi yose, uko bari kuvuga ko yuko uyu mwaka wa 2025 wawitezemo ibintu bidasanzwe. Ni ukuvuga ngo iyo urebye uyu mwaka wa 2025 kugenda kugeza mu mwaka wa 2027, najya nkubwire ngo isi ishobora kuzaba isa nkaho yarangiye cyangwa se yaranarangiye. Ni ukuvuga ngo iyo urebye uyu muhanuzi ibintu yagiye ahanura ibintu bikomeye. Kandi iyo urebye ukareba ku isi, ukareba ubukungu bwo muri Amerika ukuntu bugenda bwagiye bumanuka, ukareba Ubushinwa ukuntu ari bwo bwazamuye ubukungu, usanga ari ibintu bidasanzwe. Wajya ukajya mu ntambara, iyi ntambara iri kuba mu bihugu bitandukanye, ugasanga ni ibintu bidasanzwe, ugasanga abaturage babigenderamo, ugasanga ni ibintu by'imyivurangahatanye. Uyu mwaka wa 2025 ni umwaka udasanzwe, ni umwaka tutigeze kubona, ni umwaka uzatwara abantu benshi, ni umwaka twitezemo ibintu bikomeye. Rero mwene data wo dukurikirana ahantu uri hose, ni ukuvuga ngo dushingiye wenda ku byo ubuhanuzi Bibiliya yarabivuze ngo mu minsi y'imperuka abantu bazaba bikunda, badakunda babo, bangana, bagambanirana, abandi bicana. Kubera iki? Kubera ibintu by'inda. Ni ukuvuga ngo ubu igihugu kiratera ikindi gihugu kikigamije n'inyungu, kivuga ngo hariya tuzahakura ibi, cyangwa se bigendeye ku nyungu runaka. Umuntu agambanira umuntu, undi mugenzi we cyangwa yari n'inshuti ye, ari ukuvuga ngo nuko amugiriye ishyari bitewe nuko hari ibintu yagezeho cyangwa se ari kumubonaho azageraho, yarangiza akamwivugana. Ni ukuvuga ngo ibi byatangiye mu itangiriro ubwo Gahini yicaga Abeli. Najya nkubwire ngo kiriya cyari igihe yuko ishyari yazamutse. Ni ukuvuga rero no mu iyi minsi y'imperuka abantu bagirana ishyari, abantu barangana, nta kintu bapfa. Ni ukuvuga ngo ugendeye no ku byo ubuhanuzi, tugafata ubuhanuzi bw'abantu bagiye babonekerwa ibintu bikomeye. Najya nkubwire ngo warangiza ukabihuza n'iyi minsi turimo, usanga neza isi ari nkaho yarangiye. Iyo urebye muri iyi minsi tugezemo, ubwo ni ukuvuga ngo ubwo isi ahantu igenda ishirana no kwifuza kwayo, usanga muri uyu mwaka wa 2025 usanga mu bintu byerekeranye n'amadini n'ibiki, usanga bashaka kubiha umurongo umwe wo kugira ngo bigendere mu murongo wa Kiliziya Gatolika, abantu bagasenga Imana imwe. Iyo bavuze Imana imwe, ni ukuvuga ngo ku isi ubundi ni ukuvuga ngo Yesu yabivuze neza, yaravuze ngo ni inzira y'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data ntamujyanye. Ni ukuvuga ku isi hari abantu iyo bavuze ngo tuzasenga Imana imwe, ku isi hari ibigirwamana byinshi abantu basenga babyita Imana. Ni ukuvuga ngo tugiye nko mu bihugu by'Ubuhinde, umuntu ashobora kujya kubaza igiti akaba ari cyo asenga, akagikorera buri kintu cyose, cyangwa se umuntu agashyira nk'inkariya akajya ayisenga. Rero niyo mpamvu bavuga ngo bagomba gusenga Imana imwe, mu isi yose bakagenda bakabihuza ngo ni Imana imwe. Ibyo bintu ntabwo bibaho. Ni ukuvuga ngo bashobora kugira ikigirwamana basenga. Yesu yabivuze neza, yaravuze ngo munsi y'ijuru cyangwa munsi mu mahanga yose nta handi cyangwa se nta yindi nzira yo gukirizwamo uretse muri Yesu Kristo. Ubwo rero batangiye kubihuza ngo ni Imana imwe. Imana ni nyinshi, ibigirwamana ni byinshi. Iyo bavuze Imana nyine baba bazigize nyinshi, kandi ni Imana imwe tubonera muri Yesu Kristo mu buntu bwayo. Ubwo Imana yatangaga Yesu kubw'abantu, Imana yaravuze ngo ntabwo muzanga Yesu. Iyo wemeye Yesu uba wemeye Imana. Iyo wemeye, ni ukuvuga ngo muri Yesu harimo byose, ni Imana n'Umwana n'Umwuka Wera. Ni ukuvuga ngo rero muri iyi minsi tugezemo bashaka kubihuza n'Imana imwe. Niyo mpamvu uzabona muri iyi minsi tugezemo hari ubundi buhanuzi
hari ubundi buhanuzi bukomeye bwagiye buhanurirwa ku bintu byerekeranye na Kiliziya Gatolika. Ubwo ni ukuvuga ngo kuriya papa arwaye, amaze igihe kinini arwaye, amaze igihe kinini ari mu bitaro, arwaye indwara y'ubuhumekero. Ni ukuvuga ngo amaze igihe kinini mu bitaro. Mu minsi ishize yaraguye ku gatanda. Bishatse kuvuga ngo hari umuhanuzi yahanuye yuko bishobora mu bantu bose bayoboye Kiliziya Gatolika ari we, bishoboka ko ari uyu mupapa wa nyuma ushobora kuba waba ayoboye Kiliziya Gatolika ku isi. Ni ukuvuga ngo bivuga yuko nibura bizagenda bikarangirira mu mwaka wa 2027. Ni ukuvuga ngo twubuye igitabo kiri i Vatikani, hari igitabo cy'ubuhanuzi kihamaze igihe kinini kivuga yuko mu bapapa yose bayoboye ari kuba papa barenga 100 bavuga ko ari uyu mupapa wa nyuma ushobora kuzaba uzayobora iyi manda bikarangira. Mapapa barenga 111 babara yuko 112 babara yuko papa uyu mupapa Papa Francis ariho, babara yuko ari we wa nyuma uzaba uyoboye, ari we wa nyuma ushobora kuba uri kwiyimanda, ari we uhuza n'uyu mubare 112. Bishatse kuvuga ngo nyuma ye hashobora kuba nta wundi muntu uriyo uzayobora Kiliziya Gatolika. Ni ukuvuga ngo iyo urebye ukareba ukabona iminsi tugezemo se cyangwa se igihe tugezemo, ubona yuko isi iri kugenda irangira, ubona yuko isi nta murongo muzima ukiriho. Isi yamazwe gufata na Antikristo. Antikristo nta kindi uretse kugenda ayobya isi binyuze mu bintu byerekeranye n'ibintu bidasanzwe agenda akora ku isi. Ni ukuvuga ngo nk'ubu ni urugero, iyo ugiye ukareba ukabona mu minsi izaza se cyangwa se mu minsi turimo, ni ukuvuga ngo hari ibintu bari gutegura Antikristo ivuga ngo ifaranga rimwe. Iyo urebye nk'iri faranga bita Bitcoin, usanga mu isi cyangwa se mu bihugu ntago ryemewe, ariko nubwo ritemewe ariko bararikoresha mu buryo budasanzwe. N'ubundi ibihugu byose rirarikoresha, ugasanga nubwo bavuga ko ritemewe n'amareta, ariko n'ubundi rirakoreshwa mu buryo bw'ikoranabuhanga. Ni ifaranga rero bari kubika umurongo. Antikristo ubwayo ari kugenda bishyira ku murongo. Hari n'ibindi biri inyuma bidasanzwe, nawe hari ibyo uzi, hari n'ibyo wabonye.